Shuti mudukurikira kuri SRF GSNM TV. Reka tuganire nanone kubijyanye n'iki kiribwa gikomeye mu byukuri abantu basanzwe bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ariko ni bake cyane bazi ko ari umuti ukomeye baba bafite iruhande rwabo. Ndetse benshi bashobora no kurwara indwara zikomeye zivurwa n'uwo muti, ariko ntibamenye ko uburyo bashobora kuwukoreshamo. Niyo mpamvu muri aka kanya dufashe umwanya kugira ngo dusobanurire abadukurikira uko uyu mutobe w'ibirayi wakoreshwa mu by'ukuri mu kuvura indwara zitandukanye, cyane ko ibirayi ni kimwe mu biribwa bike abantu batazi ko bifite ubushobozi bwo kuvura indwara nyinshi bikoresheje mu buryo butandukanye. Cya mbere, ibirayi bishobora gukoreshwa babikozemo umutobe. Umutobe ukanywebwa bafashe ibirayi bakabikorera isuku yose. Ubwo tuvuze isuku ni ya suku twavuze mu mavideo y'ubushize. Ubwo umuntu ushaka kureba iyo suku ikorwa arahita ajya kureba mu mavideo y'ubushize twavuze ku isuku y'ibiryo, cyane ko duteganya no kuzakora icyigisho cyihariye kijyanye n'isuku y'ibiribwa hagamijwe kurinda indwara zaturuka mu mitegurire y'ibiryo. Icyo cyigisho tuzakishyiraho cyihariye, kizagira ibyiciro bitandukanye, ariko ibyo byigisho tuzabishyiraho. Ariko uyu mwanya noneho tugiye kuvuga ku mutobe w'ibirayi ushobora gukoreshwa mu kuvura acidite yo mu gifu, cyangwa se kugabanya uburwayi buterwa na acide nyinshi yo mu gifu. Ushobora gukoreshwa mu kuvura indwara zo ku ruhu, ushobora gukoreshwa mu kuvura ibisebe byo mu gifu, ushobora gukoreshwa mu kuvura tension yazamutse cyane kubera ko ibirayi bikize ku munyu wa potassium. Ibirayi bishobora gufatanywa n'ibindi bintu bigakoreshwa mu kuvura indwara nyinshi harimo na gute. Ibirayi umutobe wabyo ushobora gufatanywa n'umutobe w'inanasi bigafasha kujya kurwanya guca intege acide irike igwa nabi cyane abantu barwaye gute. Uretse kwa n'ibindi biba bigomba kongerwamo mu rwego rwo kugira ngo acide icibwe intege, noneho abarwayi bagute bashobore koroherwa. Hari izindi nama zijyana nabyo, ntabwo ibyo byonyine umuntu wagute ahita avuga ngo ngiye gufata umutobe w'ibirayi n'inanasi nabyumvise muri video ngiye kwivura gute. Hari izindi nama bijyana nabyo, kubera ko hari indwara ziba zisaba discipline. Mu ndwara zisaba discipline gute irimo. Ubwako ni akantu tuba dushyizeho kugira ngo hatagira umuntu uhita afata aka gace gato kw'iyi video akumva ko noneho abonye umuti wo kujya kuvura ya ndwara atitaye ku yindi discipline isabwa. Icyo tuba tugira ngo tugitsindagire rwose abadukurikira bajye bafata amakuru mu buryo bwiza. Ibirayi bishobora gukoreshwa nanone mu kuvura uburibwe bwo mu mubiri, bwo mu nyama z'umubiri. Umuntu ashobora kujya kumva afite uburibwe. Ubwo buribwe bushobora guterwa n'umunaniro ukabije umubiri, uburibwe bushobora guterwa n'imyanda yatewe na stress iri mu mubiri, ubwo buribwe bushobora guterwa n'uburwayi umuntu asanzwe afite. Urugero, abarwayi ba diabete bashobora kugira uburibwe bwizanye bitewe n'uko yenda imyanda yaturutse kuri ya sukari iri kugenda mu maraso yabaye myinshi mu mubiri bigatera ubwo buribwe. Ubwo buribwe bushobora guterwa n'ingaruka z'indwara ziterwa n'amavirusi harimo na COVID. Abantu bagize uburwayi bwa COVID, murabizi ko hari abantu bagiye bagira ibibazo by'imitsi ikangirika, imitsi y'imigarura ndetse n'imijyana na lymphatic itwara amazi n'ibinure. Iyo mitsi yangiritse rero ishobora gusanwa hifashishijwe uyu mutobe w'ibirayi cyangwa se ibirayi ubwabyo byakozwemo paste cyangwa se pack.
hafa bifatanyijwe n'ibindi bintu tubivanga nabyo umuntu agahoma hahandi hamubabaza abantu benshi badukurikira bazi formule yacu itwa vegetable pack muri ingredients zikomeye ziri muri vegetable pack dukunda gutanga nka health care ibirayi birimo ariko se ni birayi iki iki nacyo kigomba kwitonderwa abantu bakakimenya neza kugira ngo twarimo tuvuga ni birayi iki bishobora gukoreshwa nk'umuti ntabwo ari birayi byose uretse ko ibirayi byose byakoreshwa akakumvikane neza ntabwo ari birayi byose wakoresha muri umuti uretse ko ibirayi byose byakoreshwa yenda iyo mvuga imeze nko kwivuguruza ariko ntabwo ari kwivuguruza ahubwo no kugira ngo abantu babyumve neza kuki tuvuze ngo ntabwo ari ibirayi byose ariko uretse ko ibirayi byose byakoreshwa ni ukuvuga ngo variété y'ibirayi byose ishobora gukoreshwa ariko ibirayi bitewe naho byahizwe nuko byafashwe hari ibitakemererwa gukoreshwa urugero nabaha ibi birayi kugira ngo tubyizere ko bishobora gufasha mwibi byose bivugwa nuko tuba twizeye ko nta bindi bintu bishobora kujya kwangiza umubiri ibyo birayi bizanye urugero nibi birayi byarahingishijwe amafumbire mvaruganda y'umurengera ibyo birayi ntacyo byamarira umuntu kubikoresha nk'umuti icyo turakivuga tutagica ku ruhande ibirayi byakoreshejwe amafumbire mvaruganda y'umurengera ntacyo byamarira umuntu kubikoresha nk'umuti kuko byajya kujya kongera nyine bya binyabutabire byakuwe muri ya amafumbire mvaruganda ahubwo bikajya kongera imyanda mu mubiri ndetse n'izindi ngaruka zikomeye mu mubiri w'uwo muntu kubw'ibyo rero ibirayi bishobora gukoreshwa muri ubu buryo tuvuze ni ibirayi nibura byahinzwe hakoreshejwe ifumbire z'imborera gusa cyangwa se n'izo fumbire zikaba zitarakoreshejwe hakoreshejwe ubutaka bufite umwimerere wabwo bikera nta kindi byagombye guhongererwa cyazana ibindi binyabutabire bidakenewe icyakora ibirayi byafumbijwe ifumbire z'imborera cyangwa izikomoka ku biribwa ntacyo bitwaye nabyo biba byemewe gusa icyo umuntu agomba gukora ni uko agomba kwitwararika isuku mbere yo kubikoresha nkuko twakunze kubivuga ibirayi bikorerwa isuku yo kozwa bikozwa mu mazi arimo umunyu nyuma bigashyirwa mu mazi arimo amakara kugira ngo n'ibinyabutabire bishobora kuba birimo bitakenewe ya makara ashobore kubikuramo noneho bya birayi bimaze gutunganywa gutyo niba ari umutobe wo gukoreshwa inyuma ku ruhu ntabwo bigomba guhatwa icyo gihe bya birayi bimaze gukorwa isuku yose birakatakatwa bigashyirwa mu mashini ukabisya wamara kubisya ukavanga n'ibindi tuba twakubwiye hanyuma ugashyira aharwaye ugakurikiza amabwiriza tuba twaguhaye ibivuga ngo iki rero ukeneye gukoresha ibi birayi mu buryo ubwo aribwo bwose hari inzira yanyuramo kugira ngo tumuyobore impamvu ni iyihe tuba twanga ko umuntu wese ahita afata ibi tuvuze agatangira kubikoresha atitaye ku bindi bigomba gukorwa kugira ngo uyu muti ushobore kugira umumaro buri kintu cyose kigira igihe cyacyo kikagira n'umwanya wacyo kikagira n'uburyo gikoreshwamo niyo mpamvu twe mu byigisho tuzajya dutanga dushyiraho umwitangirizwa w'uko umuntu agomba kumenya ibijyanye n'ibyo tuvuze kugira ngo ishyirwa mu bikorwa by'inama dutanze zikorwe neza ibirayi umutobe w'ibirayi ushobora gufasha kuvura ibisebe byo mu gifu ariko se uwo mutobe wavura ibisebe byo mu gifu gute wavangwa n'iki wategurwa gute uwo mutobe ufata ibirayi ukabikorera ya suku yose twavuze warangiza iriya ntambwe y'isuku irangiye ibirayi ushobora kubihata ariko n'intoki wazitunganyije neza ku buryo nta ndiriri zishobora kwinjirira ibintu uri gutunganya twakunze kuvuga ko icyo gihe umuntu uri gutunganya ibiryo agomba kuba afite amazi
cyangwa se umutobe w'indimu washyizwe muri mu gikoresho kikozwe mu muringa nkuko Bibiliya Imana yabwiye Mose ngo abwire Aroni n'abahungu be bagire ibikarabiro by'imiringa bajye babikarabiramo intoki ndetse n'amaguru ndetse bajye bagabayakara n'umubiri wose kugira ngo badapfa. Ntabwo ari force magique, ahubwo nuko umuringa ufite ubushobozi bwo kwica mikrobe zashoboraga guturuka ku mirimo bakoraga y'ubutambyi. Nahangaha rero umuntu uri gutunganya ibiryo ashoboye kwigana izo nama Imana yatanze kuri Aroni n'abahungu be, nta kosa yabakoze kuko nawe yakirinda indirinzi zishobora kumwinjirira zikaba zakinjira muri bya bindi ari gutunganya zikarogoya umugambi wo kuvura wari ukenewe. Ubwo ko nagaciyemo ubwo dubonye no ubwo dusobanura uko umuringa cyangwa se ibikoresho bishyizwemo amazi by'umuringa bishyizwemo amazi cyangwa bigashyirwamo umutobe w'indimu, uko ayo mazi cyangwa uwo mutobe ukoreshwa mu kurinda ibyo uri gutunganya kuba byakinjirirwa n'indirizi zatera uburwayi ubikoresheje. Uyu mutobe w'ibirayi iyo umaze kuwutunganya, ni ukuvuga ngo bitewe n'icyo ushaka kuvura uvangwa n'ibindi bigenwe. Umutobe w'ibirayi ushobora kuvangwa n'uw'inanasi hagamije gufasha umuntu ufite ikibazo cya gute aside irike ari nyinshi mu mubiri. Umutobe w'ibirayi ugashobora gufasha kuyigabanya, ngo ni urugero rworoshye. Umutobe w'ibirayi ushobora gukoreshwa mu kuvura ibisebe byo mu gifu. Icyo gihe uwo mutobe ushobora kuvangwa n'ibindi bintu nanone. Bimwe mu byo uvangwamo, ushobora kuvangwamo amavuta ya elayo, ushobora kuvangwamo ndetse na eno, bitewe n'uko igifu cy'uwo muntu cyitwara. Ndetse ushobora kuvangwamo na seeds zitwa ajoan kugira ngo bishobore gufasha uwo muntu ufite igifu. Ni ukuvuga ngo ibikoreshwa kubihitamo biterwa n'uburwayi bw'uwo muntu n'uko uburwayi bwe bwitwara. Abantu benshi bashobora kurwara uburwayi bw'igifu ariko impamvu zibutera zikaba zitandukanye. Bashobora kugira acide nyinshi mu gifu, yenda umwe mu gitondo akazinduka ku rurimi huzuyeho ibintu by'umweru, undi akazinduka ntabyo afite ariko bose bafite uburwayi bumwe. Ikindi, umuntu ashobora kurwara igifu ariko afite n'izindi ndwara zizirana n'ibirayi. Urugero, niba umuntu ari umudiabetike ashobora kudahabwa uyu mutobe w'ibirayi bitewe n'uko diabete ye idashobora kwihanganira isukari y'ibirayi, ku bw'ibyo noneho akaba we atakoresha uyu mutobe akaba yahabwa izi nama, cyangwa n'igihe agiye kuwukoresha hakaba ibigomba kuvangwamo kugira ngo ya sukari yo mu birayi itaza gutuma isukari yo mu mubiri w'umurwayi izamuka. Niyo mpamvu ibintu byose bitangwa hano biba bisaba ko hari izindi nama zigomba kubiherekeza. Umuntu ufite uburwayi bwa hypertension cyangwa umuvuduko ukabije ashobora gukoresha umutobe w'ibirayi awuvanze n'ibindi bintu bijyana bishobora gutuma imyunyu ifasha gutuma tansiyo imanuka ikora. Ubwo twavuga nka persil na seleri. Ibyo bintu bibiri, kimwe muri byo kishobora gukorwamo umutobe ukavangwa n'uyu w'ibirayi, hakaba hakongerwamo cayenne noneho bigafasha kugabanya umuvuduko ukabije ku muntu ufite. Ariko naho hagasegurirwa yuko uwo muntu iyo afite ubundi burwayi bugomba kubanza kumenywa mbere yuko hafatwa icyemezo cyo gufata uwo mutobe hagamije kumanura umuvuduko w'amaraso.
niyo mpamvu amakuru yose ajyanye n'uburwayi bwo umuntu ushaka gukoresha ikintu runaka abagomba kumenyekana kugira ngo ibyo akoresha abikoreshe bidashobora kugira ikindi kintu bibangamira. Utobe birayi ushaka gukoreshwa mu kuvura cyangwa se mu kugabanya uburibwe bwa rubagi impande mu mubiri w'umuntu. Uyu muto ushaka gukoreshwa uburyo bubiri. Ubwa mbere ushaka gukoreshwa nka kwa kundi ukoreshwa ku muntu wa gute. Ni ukuvuga ngo bawuvanze n'inanasi, kuko inanasi nayo ubwayo tuzayivugaho uburyo nayo ifitemo ubushobozi bwo kugabanya uburibwe bwo mu mubiri kubera imyunyu irimo, ariko no kubera n'ibinyabutabire birimo nk'ikinyabutabire kitwa bromelain, ndetse bikaba byanafasha no kugabanya inflammation zindi mu zindi nyama z'umubiri atari no mu ngingo. Uwo mutobe hari uburyo butangwa kugira ngo uwo muntu ufite rubagi impande ashobore kuwukoresha. Ndetse mu bihugu by'Uburayi ibyo hari igihe bigeze gushyiraho gahunda y'uko abantu bafite arthritis cyangwa kubyimbagana kw'ingingo ni za rubagi impande ziba zarabarenze cyangwa gute yarabarenze, none ingingo zikabyimbagana zikagira ubwo zita umurongo. Umutobe w'ibirayi cyangwa ibirayi ubwabyo hari uburyo bahabwa inama yo kugenda babikoresha buri gihe mu buzima bwabo, hagamijwe kugenzura ubwo burwayi baba bafite kugira ngo umubiri ushobore kwivura. Umutobe w'ibirayi ushobora gukoreshwa nanone mu gufasha abantu babura bahangayitse, ariko ubwo uwo mutobe ushobora gushyirwa kuvangwa na n'icyayi cya kamomile ku bantu bahangayitse kugira ngo bishobore kubafasha, cyane ko ibirayi by'ubwabyo bifitemo ikinyabutabire kitwa kijya gusa n'ibyo bita benzodiazepine, kandi akaba ari umuti ukunda gukoreshwa mu gufasha abantu bafite ikibazo cy'imihangayiko y'umubiri mu mafarumasi. Ibirayi bifitemo ibinyabutabire bijya gusa n'iyo benzodiazepine. Ubwo rero kubera ko bifite ubushobozi nk'ubwa diazepa, ubwo ni ukuvuga ngo bishobora gufasha gutuma ubwonko buruhuka neza. Ubwo mu gukoresha uyu mutobe rero umuntu yawukoresha nimugoroba, ariko agashyiramo icyayi cya kamomile. Ubwo bivuga ngo uyu mutobe icyo gihe urashyushywa, bamara kuwushyushya bagashyiramo tea bag ya kamomile, noneho umutobe ukanywebwa nimugoroba kuri wa muntu ushaka kugira ngo ashobore kuruhura ubwonko. Umutobe w'ibirayi n'ibirayi ubwabyo bishobora gufasha ku ndwara z'impyiko. Kubera iki? Kubera ko umutobe w'ibirayi ujya kugabanya acidite yo mu maraso, noneho bigatuma bishobora kwirukana amaside ari mu maraso, kubw'ibyo noneho bigatuma impyiko zishobora gukora neza. Icyo gihe impyiko zishobora gukora zisanzuye ndetse zigashobora no kuyungurura amaraso, cyane ko ibirayi bifite potassium nyinshi ndetse bikagira na calcium, bikagiramo n'indi myunyu. Iyo myunyu rero ijya kunganira imikorere y'impyiko, impyiko zigashobora kuyungurura neza, aribyo bishobora gutuma na za ndwara zibasira mu ngingo, ni ukuvuga za gute na za rubagi impande, za arthrite ndetse n'amabuye yo mu mpyiko ashobora guturuka ku kwihuza kw'ibinyabutabire bimwe na bimwe. Ariko uyu mutobe birashobora gutuma hari ibyo iyo myunyu igenda ikihuza n'ibindi bintu bigakora amabuye bishobora gusenyuka. Umutobe w'ibirayi nk'uko twabivuze ku barwayi ba diabete nabo bashobora kuwukoresha, ariko hakurikije amabwiriza baba bahawe. Urugero, umutobe w'ibirayi ku mudiabetike ajya ashaka kuwukoresha, ni ngombwa ko agomba kuwufatanya n'umutobe wa kokombure cyangwa se wa bitagadi bikajyana, karera cyangwa kokombure bikajyana, bigashobora gufasha gutuma umutobe umugirira umumaro utazamuye isukari.
Aha. Nanone umutobe w'ibirayi ushobora gufasha kurwanya umubyibuho ukabije. Kubera ko ushobora kugenda ugatanga imyunyu ikenewe ariko bigatuma umubiri ushobora kuyungurura imyanda itsindagira mu mubiri igatuma umubyibuho umuntu agira umubyibuho atifuza. Icyo gihe uyu mutobe ushobora kugira ibindi uvangwa nabyo. Urugero ushobora kuvangwa n'inanasi nkuko twabivuze, ushobora kuvangwa n'umutobe wa kokombre, ushobora kuvangwa n'umutobe wa karera bitagadi, ushobora kuvangwa na gombo cyangwa okra zabanje gutumbika mu mazi ashyushye ukavangwa n'umutobe w'ibirayi, ushobora gushyirwamo chia seeds, ushobora no gushyirwamo ndetse ifu ya flax seeds cyangwa se ifu ya fenugreek. Nuva rero uyu mutobe w'ibirayi ushobora kuvangwa n'ibintu bitandukanye bitewe n'icyo ushaka kuvuza. Ubwo rero mu byukuri uyu mutobe w'ibirayi wafasha ibintu byinshi, ndetse ushobora no kujya gufasha gutuma umuntu ashobora kwituma neza kubera fibre zirimo. Umutobe w'ibirayi ushobora gutuma umubiri wongera imbaraga. Noneho babandi agera mu rugo yananiwe cyane nk'abantu barwaye umwijima, byaba byiza igihe ageze mu rugo gufata ibirayi byatunganyijwe kwa kundi twavuze tugitangira, byakoreye isuku yose akabisya, yarangiza akavanga na gombo ziseye, warangiza ukavangamo ubuki, noneho warangiza ukaba wavangamo amawire esansiyeri dutanga bitewe n'ikibazo umuntu asanzwe afite. Aya mawire esansiyeri ntitwahita tuyavuga muri video kuko tuyabwira umuntu bitewe n'ikindi kibazo umubiri wawe ufite cyangwa se n'uko umuntu usanzwe ukora, kuko amawire esansiyeri ntago ari applicable ku bantu bose. Icyo gihe wa muntu ushaka kugira ngo iyi pack ayishyireho mu rwego rwo kugira ngo aruhure umubiri akigera mu rugo, akoresha izo ingredients, noneho essential oil agomba gushyiramo, akaba yadukontakta kuri 0788403801 kuri WhatsApp, noneho tukamuha inama tukamuyobora kuri essential oil ashobora kongeramo bitewe n'icyo ashaka kugenzura. Urugero, yenda umuntu ntakora siporo, akora akazi ko kwirwa yicaye mu biro ntajya akora siporo, uwo muntu hari essential oil tumubwira gukoresha. Yende uwo muntu asanzwe akora siporo hari izo tumubwira akoresha. Yende uwo muntu arabyibushye afite ibinure byinshi hari essential oil tumubwira akoresha. Yende uwo muntu arananutse hari essential oil tumubwira gukoresha kuri iyo kesi. Yende uwo muntu ari hagati na hagati ntabyibushye ntanananutse nawe hari ibyo tumubwira gukoresha. Iyo ari umugore utwite hari ibyo tumubwira kwitondera atagomba gukinisha. Uyu mutobe iyi pake nawe ayikoresha ariko hari ibyo atagomba gukinisha gukoresha igihe atwite. Nubwo iyi pake yayikoresha tukamubwira uko ayikoresha n'aho ashobora kuyikoresha n'aho atagomba kuyikoresha. Ubwo rero nahanyu abadukurikira, igihe ushaka gukoresha uyu mutobe w'ibirayi cyangwa se pake ikozwe mu birayi hifashishijwe kuyijyanisha n'ibindi bintu nk'uko twabivuze, kutwegera unyuze kuri nimero twavuze 0788403801 ukanyura kuri WhatsApp, noneho ukatubwira icyo ushaka ko twagufasha kubijyanye n'uburyo wakoresha uyu mutobe w'ibirayi cyangwa pake y'ibirayi. Icyo gihe hari formulaire tuguha, iyo formulaire ukayijyana ukayiprintinga bagakoramo hard copy ibifite page enye, hanyuma ya formulaire ugafata ikaramu ukayuzuza wuzuza ibibazo tuba twabajije, wamara kubyuzuza ukayohereza, nyuma niho tuba dufite ubundi kuduha amakuru aduha inzira yadufasha kugufasha gukoresha ibintu twakubwiye mu buryo buri bwo kugira ngo ugere ku musaruro mwiza ku byo ukeneye nta kindi kintu kibangamiwe mu buzima bwawe. Ubwo icyo gihe tuba twirinda
bwa buryo abantu bamenyereye bwo kumva umuntu afite ikibazo kimwe agashaka kugikemura yirengagije ibindi bibazo umubiri ufite. Umubiri ni nk'igihugu, ntabwo igihugu umudugudu umwe waba ufite ikibazo ngo noneho ngo icyo kibazo ugifate mu rwego rw'igihugu cyose. Icyo gihe ugiye gukemura cya kibazo cy'uwo mudugudu, ugomba gukonsidera yuko icyo gihugu gifite indi midugudu ibihumbi n'ibihumbi kandi gifite ibindi bibazo bitandukanye n'icyo ngicyo, kugira ngo gukemura cya kibazo cya wa mudugudu bitabangamira cyangwa se bidahungabanya indi midugudu. Niko n'umubiri umeze. Niyo mpamvu tuba tugomba kumenya amakuru adufasha kugira ngo mu gukoresha izi nama dutanze zitandukanye, nk'uko mwabibonye ukuntu uyu mutobe ari igitangaza ushobora gukora ku bintu byinshi, ushobora kuvangwa n'ibintu byinshi bitewe n'ikibazo gishaka ushaka gukemura, haba gukoresha inyuma ku mubiri, haba n'imbere mu mubiri. Aho hose ibirayi n'umutobe wabyo bishobora gukoreshwa kandi rwose bikavura. Uko ni ukuri kudaca ku ruhande, bikavura. Ibirayi bishobora gukorwamo pack ivura indwara z'uruhu, ikavangwa n'andi ma huile essentielle cyangwa essential oil, bigashobora kuvura izo ndwara z'uruhu. Abo twagiye dufasha barabizi, babaha ubuhamya, ni benshi cyane, bagiye bakoresha inama twabahaye bakazikoresha neza, ubu bishimira umusaruro bakuyemo ari wo kubona gukira indwara babaga bashaka kwivura. Ubwo rero icyizere twaha abantu badukurikira nuko umuntu ukurikije inama twamuhaye mu buryo buri bwo adaciye ku ruhande, ijana ku ijana agera kuri objective igenderewe mu kuvura ubwo burwayi. Uko ni ukuri kudaca ku ruhande. Ijana ku ijana umuntu wakurikije inama tuba twamuhaye akitwararika kwirinda ibyo twamubujije, agashyira mu bikorwa ibyo twamubwiye, amasaha twamubwiye gukorera ibintu akareya akoreraho, urugero twamuhaye gufata akabari rwafata, ibyo twamubwiye kwirinda akabyirinda, exercise twamubwiye gukora akazikora. Aha ndabibutsa ko abantu benshi badukurikira hari utuntu twitwa dushobora gukangura amareflex. Abantu bashobora kugura tukabafasha gukangura amareflex yo mu biganza no mu birenge, hari akitwa gafuturora, hari n'akaboro gafite utuntu dushinze. Utwo tuntu uwashobora kutubona yatugurira mu iduka, yatugurira ku babucuruza, twamufasha. Kuko gukangura amareflex bifasha gutuma ibingibi bindi bugiye gukoresha bishobora gukoreshwa neza. Burya reflexology ntabwo ivura, ahubwo ifasha umubiri gukingura inzugi zose zishoboka zo mu mubiri kugira ngo ibyo uri gukoresha bishobore kuyoboka umubiri, none umubiri ushobora kubikoresha neza umubiri wivure. Utwo tuntu rero dukangura amareflex natwo nicyo dukora, dufasha umubiri gukingura ahashoboka hose, noneho bigatuma za ntungamubiri wafashe muri bya bindi zishobora kugira aho zigomba kujya, umubiri ukazikoresha neza, none umubiri ugashobora kwivura. Ubwo rero concept cyangwa se filozofi yuko umubiri wivura murayumvise. Nuko ubwa mbere inzugi zose z'ahantu hakenewe ibintu kugira ngo bihagere, none umubiri ubikoresha zigomba kuba zikinguye. Hadakinguye ntibigereyo, birumvikana no kwivura ntibishoboka. Ubwo rero gukangura amareflex, gukora ama exercises, gukora deep breathing, kugera mu rugo ugakora utu exercise dutuma amaraso ashobora gutembera mu mugongo n'ahandi hose hahiriwe hari mu kazi, cyane cyane nko kwicara mu mugongo ukumagara n'ingingo n'ibiki byose ukaharuhura, biri mu bintu bituma ibiyo bikoresheje bikugwa neza, ugashobora kugera ku musaruro ushimishije wo gukira indwara ugamije kwivura. Iyi ni S Healthcare CNM TV. Turabakunda, turabazirikana, kandi muri gahunda zose tuzakomeza kugera kubashyira.